Ndabasuje mu izina rya Yesu, ni Bosco ndagarutse kuri The Book TV. Turi mu kiganiro cya Bibiliya n'ibindi bitabo. Mbere yuko tugira icyo tukomeza kuvuga, reka tubanze dusenge. Turagushimye Mana ko waduhamagaye muri iki gitondo kugira ngo Mana tuvuge ibyawe. Birakomeye, birasaba ubwenge bwawe. Turagusabye ngo wigaragaze, utubere maso, utwereke icyo dukwiriye kuvuga n'icyo dukwiriye kureka, kandi ducece kuvuge ubwira ubwoko bwawe. Dusabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nkuko nababwiye, nitwa Bosco. Turi kuri The Book TV mu kiganiro cyitwa Bibiliya n'ibindi bitabo. Uyu munsi rero numvise twaganira, nkuko nababwiye, munyihanganire nasubiye muri dekoro ya nijoro kubera ko dufite ibiruhuko by'abana kandi nta wundi mwanya dufite wo kuvuga. Tuba tugomba kubwira abantu, ariko ntidutegereze yuko bizagenda neza kugira ngo tuvuge. Mwagiye munyigisha cyane kandi Imana ibahe umugisha. Nabigiyeho ibintu byinshi cyane, abantu bagiye bankurikira. Nabigiyeho ibintu byinshi by'uko burya mukunda message, amafoto nta kintu ababwiye cyane, amashusho nta kintu ababwiye. Hari n'umuntu wanyandikira ngo ati rwose ushaka amashusho meza azajya agiye kureba Hollywood, ati nimba yashaka, atariko twe turishakira message. Imana reba umugisha akora ko mwambaye hafi, mwaransengeye, mwaranganirije, mwangiriye inama, mwaradukurikiye, mwapartage ibyo twagiye tuvuga. N'ubu ngubu muracyabipartage kandi muracyabisangiza abandi, kandi turabibashimira. Ubwo rero muri aka kanya ngarutse kugira ngo tuganireho gato ku by'uru rubuga. Hari abatekereza ko yenda hari urubuga ruvuga ibya politike, ariko ntaho bihuriye na politike. Ni urubuga ruri gufasha abantu kureba ibintu muri sens large, mu buryo bwagutse. Mu buryo bwagutse nta na kimwe turusize inyuma. Dukoresheje Bibiliya, dukoresheje ibindi bitabo, dukoresheje amateka, dukoresheje actualité, dukoresheje ubwenge bwacu, turi gufasha abantu kugira ngo tubone ibintu mu buryo bwagutse. Ntabwo turi kwirimita ngo tuvuge ngo tuzaguma muri ibi ngibi gusa. Niyo mpamvu twakise uru rubuga twarwise The Book TV. Tuzakoresha ibi bitabo, tukoreshe n'ibindi byose actualité ziriho, tugerageze kwanaliza iyo situation, dufasha abantu kureba uko ibintu bimeze. Hari umugabo nkunda cyane, umudokiteri ufite ikiganiro cyitwa La Lumière sur le Monde. Ni ikiganiro nkunda gukurikira. Ni nko kuvuga ngo ni urumuri ku biri kubera mu isi. Natwe turi gufasha gucana urumuri ku bintu biri kubera mu isi, kugira ngo abantu bajye bafata decision cyangwa bafata ibyemezo bafite byibura amakuru ahagije. Ntabwo ari ngombwa ko gira amakuru yose, ariko ujye ufite amakuru ahagije. Mu bihe byashize twari turi mu bintu bya covid, mwabonye ko tutagumye kubivuga, ariko nari nabibijeje ko ntazagumya kubivuga, kubera yuko ibyo twari kuvuga twari tumaze kubona yuko tendance noneho igiyeho, cyangwa se igice kigiye gukurikira ari uko ibi binyamakuru bikomeye, za televiziyo, amaradiyo akomeye agiye gufata lohole, agiye kutwakira, akavuga noneho n'ibyo tutatinyuka kuvuga, akambika ubusa ikinyoma kiri muri covid. Kandi niko byagenze, mwarabikurikiye. Noneho etape bigezeho nuko buri gihugu kigenda kisohokeramo, kivanamo amamezire yose, ingamba zose zari zafashwe, ariko kigasabwa ibinyamakuru kutabivuga. Bari guhamagara abantu bati muze musubire mu kazi, ibintu bizagenda nta kibazo, abatarikingije basubire mu kazi kose. Bunanye ngiye kugasubiramo. Sinzi ko nzongera kubona umwanya uhagije mu minsi mikeya, mu mezi nk'abiri. Ndategereza ko hiver irangira, hanyuma mbemerere ngasubiremo, kuko tugomba gukora tukiri mu isi. Rero nagira ngo mbabwire ngo muri ino minsi tukiri kumwe, mudufashe gusangiza ibi biganiro. Sinzi niba mutabona ko umurimo turi gukora ari umurimo ufite akamaro. turi gukora kera nigeze
hari dukuru twinshi bari nshaka kubasangiza ariko nkabura umwanya wo kutubasangiza. Kera igihe habaga amatora yo muri 2003, amatora yahujije Perezida Kagame na Twagiramungu, harabumvise ayo mazina bakagira ngo ngiye muri politike, ariko ntabwo ngiye muri politike. Ayo matora yararangiye, ngiye niga muri university mu wa mbere, amatora arangiye amafaranga yo kudusubiza muri university arabura, tugira icyo bita année blanche. Abantu babyibuka barabyibuka, twagize ikintu gisa na année blanche ko twamaze amezi 6 dutegereje kujya muri university, ntitwayijyamo ntitwasubirayo, tugira ikintu gisa na année blanche. Muri année blanche rero abantu benshi bagiye bakorwa n'isoni cyane, abantu kubera twari tumenyereza buruse, turakena, bamwe bajya i Kigali, bava mu byaro bajya i Kigali gusembera i Kigali, mu bene wabo badafite n'aho bahuriye cyane, abandi bakajya mu babazi banuko. Ndibuka rero icyo gihe iwacu murahazi, nakunze kuhavuga, ni Nyamagabe, munsi y'ibisi bya Nyamagabe. Nagiye ku Gikongoro mu mujyi kwigurira utuntu, ndangije ndamanuka, ariko ntega igare riramanura ringeza ku Byuzi harya muri Mpunga, abantu bahazi barahazi. Umunyegare wantwaye amaze kushyitsa hasi, maze kumwishyura 100 rye, nitegereje ku gikobokobo cy'igare kiriya bita garde boue, sanga handitseho ngo igishoro cy'umukene n'imbaraga ze. Ndatangara cyane. Ngewe Imana yampaye ikintu cyitwa, sinzi uko nacyita, nimba ari umugisha, nimba ari iki, ni ikintu cyo gusobanukirwa vuba akantu, kandi ari akantu gato nsomye cyangwa akantu gato mbonye. Mbona ku gishoro kuri iyo garde boue y'uwo munyegare handitseho ngo igishoro cy'umukene n'imbaraga ze. Nahise numva ubwenge bwanjye bukozweho, ari ndi gutekereza ukuntu ngiye gutaraverisa amezi 6, ndi kwibaza se nzajya hehe, wenda nari mfite aho kujya i Kigali, ariko nibaza ukuntu nzajya kwinjira mu rugo rw'abandi, nkajya mbyuka mu gitondo nkajya kurya, nta kintu nakoze cyangwa se nagikoze, ariko murabyumva namwe. Mfata gahunda, mbona nkwiriye gufata gahunda nkavanamo ntuzi umwenda w'aba universitaire nkajya guhinga. Nuko nari mfite amasambu, nuko nkajya nirwa nzenguruka mu bihuru, niyemeza guhinga ibishyimbo bya mushingiriro, nkajya nirwa nzenguruka mu bihuru ntema ibiti by'imishingiriro. Nuko ndazenguruka, abantu bakavuga ngo bose yarasaze pe, ngo rase yakwigiriye i Kigali, ngo afite bene wabo i Kigali, ngo kajya ngo kugira ngo yirirwa asebera mu bihuru by'ahangaha, ngo akandagira ibingibi, ngo ayo mahwa biki, ngo burari apfuye nabi nkatwe b'abakene b'abatindi koko. Nuko ariko icyo gihe narazengurutse kuko ibihuru, ndatema ibiti, ndarunda, mpinga ibishyimbo. Igihe cyagiye kugera cyo gusubira kuri university, mfite ibishyimbo byinshi cyane, maze gusarura ibishyimbo byinshi cyane nka 1/2 toni, ngomba kwangaja n'umuntu ugomba kubisigaraho. Cya gitekerezo nabonye nakuye kuri wa munyonzi, kivamo akazi kundi muntu, kivamo kudaseba, kivamo ibiryo, kivamo amafaranga. Ndumva nagiye muri university mfite amafaranga kubera ko nari mfite ibyo nagurishije. Nibyo abantu babakene bavutse mu miryango ikennye tuba tubizi, ntago tushimishwa n'utuntu tworoheje, ariko Imana icyo gihe yampaye imbaraga, impana ubwenge. Icyo shaka kubivuga igira n'iki, nta kindi nuko njya ngira ngo abantu bajye bareba, bitegereza ikintu, bakitegereze, barebe kure yacyo, barebe aho cyerekeza. Ntukajye ureba ikintu ngo urangoragiye muri politike, ngo urana umusazi, no. Ujye ureba ikintu nyine ukitegereze, urebe aho cyerekeza. Nigeze njyewe nakirijwe mu Panecote muri ADPR,
nari nize mu école de dimanche, nakoze mu mirimo myinshi cyane, ariko umurimo wanshimishije cyane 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 ni imirimo ibiri. Umwe ni umurimo wo kwigisha abana muri école de dimanche, n'ubundi undi ni umurimo wo kuririmba no kuririmbisha. Rero nigeze kwigisha abana, twigeze gushinga umudugudu w'igifaransa Nyamagabe. Noneho bawumpa kuyobora nyuma ho gatoya, kuko habanje kuyobora undi muntu, ariko giye nkigisha abana. Nzenguruka mu miryango y'abarokore mbabwira nti mumpa abana nimuze abize, muze tujye duterana twige ijambo ry'Imana mu gifaransa no mu cyongereza, batijyana ibintu byawe ibintu muninde babifashirizwamo. Ntariko se mutabifashirizwamo ntimwakohereza n'abana. Abazi ubwenge batangira gutekereza. Ndibuka yuko abana batangiye kuza n'abakatolike twari duturanye bize, bohereza abana babo kugira ngo baze kwiga ijambo ry'Imana mu gifaransa, bige ijambo ry'Imana mu cyongereza, baririmbe mu cyongereza, baririmbe mu gifaransa. Byarabafashije cyane kuko abana bose banciye imbere, bose bagiye muri universite. Bamwe babaye abantu bakomeye, hari n'uri umufarmasiyeni uri hano muri Etats-Unis. Mbangira ngo mbabwire yuko ntimukajye mugaye ikintu, mujye mukireba, murebe kure yacyo. Nimba wumva udashobora kugisiporta kubera ko kirimo ibintu byinshi cyane, kigusaba imbaraga nyinshi cyane kugikurikirana, wanabwira n'umwana wawe, ukabwira nk'umwana wawe kugira ngo ati igihe areba bya bindi by'abantu biyambika ubusa, abakaraga ikibuno, abandi bita ngo harya ngo ni ba slay queens, n'abacuranzi bacuranga amapantaro yaguye, n'abafite amadrede bari kugira bafite amadrede n'ibiki byose. Abo bose aho kugira ngo ati igihe abireba tukino mu isi, yafata igihe akaza kumva ibintu byanditse mu bitabo. Ibintu byanditse mu bitabo ni ibintu bikomeye cyane. Buragiyewe nagiye mu buzima bwanjye nakunze gusoma cyane kandi byaramfashije. Hari umuntu duheretse kuganira mubwira niyo ntaza kumenya gusoma ngo njye nsoma ibitabo hano muri Canada nari kuhasarira, kuko hari abantu batekereza ko ibihugu tubamo ari ibihugu byoroshye. Ntabwo ari ibihugu byoroshye kubibamo. Iyo wamaze gutakaza inshuti zawe warazitaye mu gihugu wari urimo, ukaza ukagera hano ukahabyarira abana, ukaba ufite n'umudamu, wajya kubona ukabona ubuzima bwawe bwirimise muri appartement cyangwa se mu nzu abazifite, ukajya utaha akazi kawe no kubaza umugore mwakose akazi kagenze neza, byagenze gute, oza amasahani nanjye ngiye guteka, ubundi teka nanjye ngiye koza amasahani, so kujye kungurira kano ukagenda ukakagurira, ubundi waza abana kubera ko baba konfiniye mu kintu kimeze nk'ibuwate ya appartement, ibi akagenda bagasakuza bakavuza induru, ugahera mu gitondo uvuga ngo arrête, stop, hagarika uceceka, ukarinda bwira ariko ariyo jambo uri kuvuga gusa, nuko ugasanga umuntu no kuvuga nta kibishoboye. Ngira ngo abantu twiganye barabyumva nyine, barabizi, bazi ko najyaga mvuga, ariko barabona uko nsigaye mvuga. Icyo nshaka kubabwira ni iki: iyo ntaza gusoma ibitabo ngo imbere bekiye n'intuze ni bekiye n'imbago, umva narasombuye, naraguye hasi. Abantu benshi bajya muri ibiyobyabwenge, abandi bakanywa inzoga zikabica, abandi bagashwana nyine bikaba bibi. Ubuzima bwo muri bihugu niko bumera, ni ibihugu biroga. Bushize narabivuze ngitangira, ibihugu biroga. Nagira ngo rero mbabwire ngo akazi turi gukora ni akazi gashobora kugufasha nawe, gashobora gufasha umwana wawe agahumuka, akareba isi uburyo atajyaga ayibona, kubera ko iyo wibeshye ugafata amadecision nabi muri iyi si, ugafata amadecision nabi bitewe nuko ufite information nkeya,
biba bibi bikubera bibi, bikubera bibi mu buzima, ugasanga werekeje ahantu habi. Hari umuntu umwanditsi wavuze ngo ubuzima bw'umuntu, la vie de tout un chacun dépend de quelque oui et quelque non qu'il a produit durant toute sa vie ou toute sa jeunesse. Ni ukuvuga ngo ubuzima bw'umuntu buterwa bugengwa na za no na za yego na za oya wagiye uvuga mu buzima bwawe, cyane cyane mu buzima bw'ubusore bwawe. Abana rero bacu cyangwa abasore bacu, abantu bakuru, muba mugomba gutekereza cyane, muba mugomba gufata umwanya wo kumva ibintu bitandukanye, mudakuruwe n'amarangamutima, yaba ari ayajyanye n'amadini, yaba ari ayajyanye n'amashyaka, yaba ari ayajyanye n'ibindi byose bya fanatisme, kugira ngo mufate decision nziza, mufate ibyemezo byiza. Mwarabibonye ku bintu bijyanye na covid, sinongera kubisubiramo. Ubushize nababwiye ko ntazongera kubivuga kubera ko bagomba hari bafashe role bavuga n'ibindi tutatinywa kuvuga kandi bafite imbaraga zo kubivuga. Ubu ntibakibivuga kubera ko byavuye ku gihe, bagiye kujya kuvuga ibindi. Ariko iyo tutaza kuhaba, hari abantu benshi baca mu gikari bakadushimira rwose, bati mwarakoze kuhaba mukatugira inama. Hari benshi bari gufata amadecision akabashyira mu rwobo. Rero Imana ibaha umugisha. Nagira ngo babwire ngo mujye muhamagara, niyo wumva udashoboye kumva iki biganiro dutanga, mujye biratuvuna kubitegura, mujye mubwira n'abana banyu baze babyumve, kandi bizabafasha cyane, bizabafasha. Nagiye muri no minsi nabaguriye ibitabo bitandukanye, kandi noneho ngiye gutangira kujya mvuga igitabo ku kindi nkagitindaho gatoya, kugira ngo byibura numara kucyumva uzajye uvuga uti jewe hari igitabo nzi kivuga gutya na gutya, umuntu wacyanditse yitwa gutya kandi yavuze ibi ngibi. Bituma umuntu avuga neza iyo ari kuvuga, kandi akavugana ubwenge bwinshi, kandi bigatuma ubasha kubona aho isi yerekera. Kuko ntabwo byo twiga mu mashuri, buriya ibintu baduha mu manote y'amashuri no muri za universite, ibintu baduha muri note ni 20% y'ibyo bagombye kuduha. 80% byose ugomba kwivana mu buzima busanzwe, ugomba kwivana mu bitabo, ugomba kwivana mu makuru wakurikiye, kandi ibyo nibyo bituma dufata decision nyinshi z'ubuzima bwacu. Nabaguriye rero ibitabo. Hari agatabo nabaguriye k'uyu mugabo ka Peau Noire Masque Blanc, nzafata umwanya wo kukabigisha. Ni France Fanon, muzi ko nkunda kumuvugaho cyane. France Fanon, ngewe narababwiye ko ndi umukirisitu, ndi umugenzi ujya mu ijuru, ndi umupantekote wakirijwe muri ADPR, nize École de Dimanche, ariko ntago ndi muri za kirabaye za zindi zo kwitera hejuru no kuvuga ngo burya Imana ikizura ubwo ngo ayo warize wayahora. Ntago mvuga ko bavuga nabi, ariko ntago ari kuri yagewe nigisha, ntago ari kuri yagewe ntekereza mu buryo buri bwagutse cyane, bwagutse. Nkavuga nti rero ntago nirimita kuri Bibiliya gusa, tuzavuga n'ibindi bitabo. Nabagura rero kano gatabo ka Peau Noire Masque Blanc, uyu mugabo yakanditse, buranza afite umwanya wo kubasobanurira. Ashaka guseka bene wabo abirabura babirabura afite uruhu rwirabura nk'uru rwanjye, bakambara masque blanc, bagashaka kwisanisha n'abazungu, bigatuma bata identite yabo. Ikintu cyitwa guta identite ni ikintu gikomeye cyane, gishobora gutuma ukorwa n'isoni mu bintu byinshi, gishobora gutuma ufata amadecision atari meza mu bintu byinshi, gishobora gutuma ukora ibintu bishobora kugira impact ku muryango ukomokamo, kuri ntuze kuri community ukomokamo no ku gihugu ukomokamo, impact mbi. Uyu mugabo yanditse iki gitabo, narakibaguriye mu minsi itanze, atangira kujya mubisobanura bijyanye ibiri mu bitabo neza ntabica hejuru. Nagira ngo mbabwire ngo mujye mubwira rwose abana banyu baze kumva, abadashoboye kubona umwanya wo kubyumva, mubwira abana banyu baze kumva. Tukiri misi dufashe igihe mu ntambara, niko umuririmbyi umwanditsi wa Zaburi yavuze ngo kandi iminsi yacu imeze nk'iyukorera ibihembo.
kandi iminsi yacu ngo irihuta ariko nta kintu cyiza twabonye mu isi. Ubwo rero iyo turi mu isi dufashe igihe mu ntambara, buriya abasirikare, abantu babaye abasirikare barabizi, cyangwa bagiye ku rugamba barabizi, biba bisaba gufata decision mu buryo bwihuta, kandi nta information nimwe uciye information zose uzifashe mu gihe cyihuta, kandi ugafata decision, kandi decision iyo iriyo, kuko ni ibintu bijyanye n'ubugingo n'ubuzima bwawe. Niyo mpamvu rero turi kubafasha kureba ibyanditse mu bitabo. Rero nabaguriye kano gatabo, hari n'akandi gatabo nabaguriye nako ni akangaka, najyaga nkunda kukavugaho, nagasomaga mu ntuze kuri telefone, ariko ngiye mbonye igitabo cyanditse n'impapuro ndakigura, kuko ngiye nkunda gusoma nandika mu gitabo. Ubu rero mperutse kukigura, ni cya kindi cyitwa Les Derniers de la Terre. Les Derniers de la Terre ni igitabo gisobanura kivuga ko abirabura bitewe n'ubuzima babayeho na condition babayemo, ni nka basa nk'ibivume byo ku isi. Tuzareba ibyanditsemo. Muri ino minsi nzabasomera ibitabo byinshi cyane. Murabona n'iki ngiki mperutse kugura cyitwa Le Club Bilderberg. Ni club ikomeye cyane, ni société secrète, nayo nishyiraho abakomeye bo mu isi. Niyo mpamvu banditseho hasi ngo Histoire secrète des maîtres du monde, amateka y'ibanga y'abatware b'isi. Abatware b'ukuri b'isi ntabwo tubazi, ntabwo ari bo babandi bagaragara imbere yacu, n'abandi bantu. Abana banyu namwe ubwanyu mugomba kumenya ibi bintu, mukamenya impamvu yabyo. Mu minsi yashizemo ejo mu kiganiro cy'ejo navuze ibya Kabare Juive. Ni ufite ntago subupfumu gusa, harimo n'amagroupe ari secrète akora mu buryo buri secret, akora ibintu bikomeye cyane bigenga isi. Nabaguriye agatabo kabyo, ubutaha nzabivugaho. Muhamagara abana banyu baze kumva, kugira ngo bajye bafata. Ntago ngiye mbabwira ngo, ntago mbabwira ibyo ngibi ngo baze kutuyoboka n'ibiki. Ndababwira ngo baze kumva, bajye bafata decision bafite information ziri nyinshi cyane, bari kureba ibintu mu buryo bwagutse. Ndaza kubaho urugero rw'umuntu umwe, ntabwo ndi muvuge mu izina, ariko ndaza guca amarenga muraza kubyumva. Kabare Juif tuzabibasobanurira. Hari igitabo maranye igihe, igitabo cyitwa Les pages les plus célèbres de la philosophie occidentale. Nkimaranye igihe cyane, hari igihe nigeze guhagarika gusoma Bibiliya. Ndi hano nigeze guhagarika gusoma Bibiliya rwose, numva singishaka kuyisoma. Mumbabarire kuvuga gutyo, ni agace gato k'ubuhamya. Nashaka gusoma za philosophie, ndazisoma cyane. Naguze rero kino gitabo ndagisoma, ngera kuri Blaise Pascal, ngera kuri conversion ye, uburyo yihanye. Ni umuhanga cyane Blaise Pascal, abantu barabizi, ni umumathematicien ukomeye cyane, ni nawe wahimbye calculatrice. Ni umuhanga cyane. Ntabwo ndi buvuga uburyo yihanye, ariko ndashaka kuvuga phrase yahise yankonvense cyane, insubiza gusoma Bibiliya. Noneho nyisoma nimbitse. Naho yavuze ngo kuvuga yuko Bibiliya atari igitabo cyahumetswe n'Imana, ngo tukavuga ko cyaba cyaranditswe n'abantu gusa, ngo ni nk'uko watera inyuguti zose zigize dictionnaire ukazitera mu kirere, zikamanuka zandika dictionnaire nk'uko yanditse. Murabona inyuguti zigize dictionnaire, ukayishwanyaguza buri kanyuguti kagashyira ukwako, ugatera mu kirere, inyuguti zikamanuka zandika dictionnaire nk'uko yanditse. Yaravuze ati ni nk'uko watera inyuguti zigize dictionnaire mu kirere, zikamanuka zandika dictionnaire nk'uko yanditse. Pour vous dire que yagira ngo ababwire ngo Bibiliya nicyo gitabo kirimo ubwenge kandi cyahumetswe n'Imana, cyaba cyaranditswe mu mateka y'umuntu, cyaba cyaranditse mu mateka y'ibere. Nasomye rero, nasubiye kugisoma rero,
ndagisoma. Ikintu cyantangaje nuko iyo usomye Bibiliya wumva, ukaba usomye Bibiliya warasomye n'ibindi bitabo, wumva isi uburyo utajya guyumva. hari umuntu uherutse ko, ntago nzi aho yagiye, ashobora kuba yarabaye porté disparu cyangwa se yarapfuye. Yajyaga yandika ibitabo, yigeze kwandika igitabo cyitwa Nta Yesu Nta Ruganzu. Ubwo nimvuga ibitabo bye muragenda mubyumva, namukurikiranaga cyane, ngiye nkunda gukurikira abantu b'abahanga. Nuko yongera kwandika igitabo kivuga ngo gatebe gatoki hagati ya gatwa na gatutsi, agahutu na gatutsi, ngo kuva bahigana kugeza bahingana. Ntabwo ndibuvuga amazina y'ubwo mwahise mubyumva. Yajyaga avuga rero ngo arashaka ko abantu bubaka icyo bita nation. Nation ni ishyanga, yavugaga ishyanga. Kandi uriya mugabo yari umudivantiste, yajyaga nirimba muri korali y'abadive. Yarabyivugiye, narabyumvise, ubuhamya bwe narabyumvise. Arabireka, reka Bibiliya, atangira kuvuga ko ari igitabo cy'Abaheburayo, ko ari cyigisha ibintu bijyanye n'imico y'Abaheburayo, n'imico kishaka kutwinjizamo imico y'Abaromani. Nuko ariko ikintu cyantangaje ejo bundi, mumbabarire, ejo bundi naguye kuri citation y'umuhungu wo mu muryango w'aba Rothschild. Izina ryabo rikunda kunanira kurivuga, Rothschild. Umuhungu w'umuryango w'aba Rothschild ariko uvuga ati iki bintu bita nation ni ikintu kitakijyanye n'igihe. Ngo c'est le verrou qu'il faut sauter le plus vite que possible parce que il n'est plus adapté au monde moderne. Ngo ni ryo pata risigaye tugomba guturitsa tukarivanaho nation, donc ishyanga cyangwa se ibihugu. Ni ryo pata risigaye tugomba guturitsa tukarivanaho kuko ritakijyanye n'igihe. Kandi bare abantu baba Rothschild n'abandi nibo baba bateye inkunga biriya biganiro bigenda biba mu bihugu byo kwangisha abantu Bibiliya, byo gushaka kwinjiza abantu muri nationalisme iri trop prononcé, bakabuza abantu kwinjira mu matorero, bakabuza abantu gusenga, bakabwira abantu ko byose ari, bagasubiza abantu gusenga imana za gakondo nk'uko bavuga. Bari abantu nibo babiteye inkunga. Ngiye naje kubibona ndi hano ndumirwa cyane n'amafaranga haturuka, ndahabona n'ukuntu bayacanaringa akagera mu bihugu bakabitera inkunga, nuko abantu bakabijyamo. Iyo rero wamaze, nubwo waba uri umuhanga cyane, wamaze kurimita ukavuga ngo Bibiliya sinkifunguye, ngiye kureba ibindi bitabo gusa, c'est sûr que ufata ama decision atuma ushobora gushyira ubuzima bwawe mu kaga kandi ku busa. Ntekereza ko uriya mwanditsi yaza kuba yaramenye ko ari bari abantu biturukaho, akamenya n'icyo batekereza kuri nation, ntabwo aba yarageze hariya hose, aba yarafashe, biba yenda byarahindutse ubundi buryo. Ariko nyine niko bigenda. Nagira ngo rero mbabwire ngo mujye mubwira abantu banyu baze bumve, abana banyu surtout baze bumve ibintu byanditse mu bitabo, ibyanditswe, ibyo bagiye baduhisha mu bitabo, baze babyumve, baze basobanukirwe, bagire vision iri wide, vision donc c'est iri large, vision iri large, barebe aha uburyo bwagutse kugira ngo bafate ama decision meza mu buzima. Kuko iyo ufashe decision udafite vision iri yagutse ntago bigenda neza. Uyu munsi navuze buhoro cyane, impamvu navuze buhoro no kubera ntago nashyizemo ama ekuteri, ntago ubundi nkunda kuvuga cyane, sinzi impamvu, ariko ahari nuko tuba turi wowe bumva uri kwivugana ubundi. Nicyo kibazo, iyo uri
kuri kuvuga kuri ibi byuma ugira ngo mwifate uba wumva uri kwivugana rimwe na rimwe ukumva mu bwonko ntabwo biri kuza impamvu uri kuvuga cyane kandi uri kwivugana wenyine, ariko ntekereza ko muri kubyumva. Icyo nshaka kubabwira rero nuko hari ibindi bitabo byinshi mfite byinshi nagiye mbibereka, mfite ibikarito by'ibitabo. Iyi sheni ni sheni izakomera cyane, ni sheni izakomera cyane, ntifite aho ihure na politike, ntabwo izirimita cyane ku bintu by'Imana, nubwo tuzabivugaho. Izatanga information zose zishoboka kugira ngo buri muntu tukiri mu isi, nibutse mwana twiganye i Butare witwaga tukiri mu isi tujye dufata ama decision ariko dufite ntuze iri vision iri large. Mu kurangiza nagira ngo mbasomere phrase imwe ikomeye cyane iri muri iki gitabo nyine, les pages les plus célèbres de la philosophie occidentale, les pages les plus célèbres de la philosophie occidentale. Ntabwo nari ndarangiza kuri philosophie y'u Rwanda, ndayikunda cyane. Les pages les plus célèbres de la philosophie occidentale, kugira ngo mwumve impamvu y'intambara. Abantu mubona abantu bakora intambara, muri abantu muri kubona intambara, hari umwe n'umvise uvuga ko, hari mwe ndatumvise uvuga ko nta ntambara iri mu Burusiya. Intambara irahari birumvikana, nubwo itameze nk'uko tubikeka, ifite ukundi ikindi kintu ihatse, ariko intambara irahari iri kwica abantu. Mu kubyumva nyine tukamenya kandi tukabara n'abababara niko bimeze, tukanabasengera cyane kuko abantu bari gupfa. Nabonye ama video acicikana, abantu bari gushya batwitswe n'amabombe. Birakomeye cyane no gusenga, kandi bifashe Burayi. Murabizi ko bene wacu benshi bari Burayi, benshi bari Burayi, uretse ko n'abazungu ari bene wacu. No gusenga. Rero nagira ngo mbasomere phrase ikomeye yo muri philosophie présocratique, ni philosophie ya mbere ya Socrate. Iravuga ngo la guerre est le père de tout, le roi de tout, les uns elle les a révélés Dieu, dit muri ntuze en des minuscules ibigirwamana, les autres les hommes, les uns elle les a fait esclaves, les autres libres. La guerre est le père de tout, le roi de tout, les uns elle les a révélés Dieu, les autres hommes, les uns elle les a fait esclaves, les autres libres. Ngo intambara niwe se wa byose n'umwami wa byose hano mu isi. Intambara niwe se wa byose n'umwami wa byose hano mu isi. Bamwe yaberetse ibigirwamana cyangwa abantu utumana, yaberetse utumana, abandi ibereka abantu. Intambara bamwe yabagize abacakara, intambara abandi bagira abumudendezo. Intambara niwe niyo se wa byose, niyo mwami wa byose. Bamwe yaberetse Imana muri minuscule utumana, abandi bereka abantu. Bamwe yabagize abacakara, abandi bagira abumudendezo. La guerre est le père de tout, le roi de tout, les uns elle les a révélés Dieu, les autres hommes, les uns elle les a fait esclaves, les autres libres. Mbisomye gutya kubera mbisomye kugira ngo mbabwire ko iyo abantu bakora intambara ntabwo baba bari gukina, kuko intambara mu bwami bw'umwijima bayikoresha kugira ngo bahindure bamwe abacakara, abandi babahindure Imana basenga. Murabizi, ntabwo mwirwe mujya kure, murebe mu bihugu byanyu, murabona abantu bakoze intambara nyuma bagahinduka Imana zisengwa.
murabona abantu bakoze intambara nyuma bakaba bamwe bakaba bacakara abandi bakaba abantu bari libre. Murahita mumenya n'impamvu izi ntambara zo mu Burusiya na Ukraine, muramenya impamvu intambara ziri ku isi. Satani we ijambo ry'Imana avuga ngo yaje kwiba no kwica no kurimbura, ariko abakoresha abahemba kuba abatsinzi intambara. Mu Kilatini avuga ngo vae victis mare lo vaincu ahita hinduka umwesclave, lo vainqueur agahinduka lo maître, lo vaincu akaba umuntu usanzwe, lo vainqueur akaba imana ye. Intambara ntabwo ari imikino. Agira ngo rero mbabwire ngo muzana abana banyu kwiga kumva, muzana abantu banyu kumva. Nababwiye ko niburangize kuri filozofi y'u Rwanda. Mu minsi yashize hari umunyarwenya w'umunyakanadakazi witwa Heather McDonald heretse kujya kuri scene araseka cyane, aravuga ngo jewe ngo ngende guseka abantu ngo biteje ngo urukingo, araseka ati je nararwiteje rwa mbere n'urwa kabiri, atuje pefu yaje tishora kugenda nkagera muri ntuze muri Mexique. Mu gihe ari guseka bagiye kubona abana azunze iserera, arazunze yirunda umuri hasi. Bamwe bagize ngo ni comedy ari gukina nkuko yari mu gukina comedy, naho yari yamaze gufatwa mu mutwe. Bya bindi yari kuvuga ngo ntacyo bitwaye byazamutse bimufata mu mutwe, bimutera isereri, yikubita hasi, bamujyana kwa muganga. Abafana be babyemeye ko byari intuze mareze yagize cyangwa ikibazo yagize, ari uko we ayivugiye kwa muganga ko yagize mareze, ko bamubabarira, ko ntuze ko scene ko spectacle azayisubiramo, ko bamusengera Imana ikamukiza, ko yumva amerewe nabi. Nyamara yari kubwira abantu ati ntacyo kibazo nagize ntacyo. Umunyarwanda rero yaravuze ngo aho riri umuziro si ukugarukira. Mu gusenga rero ndashaka kubabwira ngo nugusenga. Ntimuvuge ngo murabona se hari icyo twabaye, murabona se hari icyo tubaye. Mu gusenga no gusenga. Mu gusenga nkuko nababwiye, Satani yaturemye intambara, kandi intambara irangira bamwe bagize ab'umudendezo, abandi bagize abacakara. Intambara irangira bamwe babaye abantu Imana zisengwa, abandi babaye abantu basanzwe. Intambara ni kwemera nyine, c'est le père de tout, le roi de tout. Les a révélé Dieu, les autres les hommes, les a rendus esclaves, les autres libres. Ntabwo rero ndi butinde uyu munsi nagira ngo mbabwire ngo mujye mubwira abantu abana banyu bajye baza kumva. Kandi ikintu cyitwa bariyeri y'amadini, ibintu by'amadini, ibintu by'amadoktrine, ibintu by'intuze mu bivaneho rwose, nitwaye tujya impaka mu bintu bidafite agaciro. Dutumbere Yesu wenyine niwe wanze ibyo kwizera kandi no gusohoza. Hanyuma nongere ndangize mbashimira, mwarakoze kubana nanjye, mwarakoze kumya kubana nanjye, mwarakoze kumya gupartager, mugumye mu partager. Ariko nongere mbabwire ngo mubwira abana banyu baze kumva. Ngiye ndi umuntu ugira influence nziza ku bana, nababwiye nyine gira influence nziza ku bana, cyane cyane b'abasore. Bagira influence nziza, bakaba abantu bakomeye. Hari babaye aba pharmacien, babaye aba engineer, babaye aba médecin. Ntabwo ndi mukuru cyane, ariko abana bagiye banca imbere, bagiye baba abantu bakomeye. Mu gihe bagiye baza rero kumva kuri The Book TV, tuzababwira ibitabo. Najya umwana wawe najya avuga ntakavuga za Bulldog, avuga ba Bulldog ibintu baririmba, cyangwa se harya abandi bandera. Najya avuga abantu ibyo bagiye bandika mu bitabo, ibyo bagiye baduhisha mu bitabo, kuko ibitabo ni ibintu bisaba ubwenge cyane kubyandika, kandi babirimo n'ubwenge bukomeye. Ngira ngo mwagiye mubibona ibyo bagiye baduhisha mu bitabo. Mukomere rero cyane. Navuze buhoro, mumbabarire. Nanze kubasakuriza no gusakuriza abantu baryamye hejuru.
tukiri mu isi rero dufashe igihe mu ntambara, mureke tugire amakuru menshi ahagije kugira ngo dufate ibyemezo byiza ku bugingo bwacu n'ubuzima bwacu. Imana ibahe umugisha. Reka dusenga. Mana, turagushimye niwe umaze kubana natwe muri iki kiganiro. Turagusabye rwose ngo ugiherekeze buri wese atoremo icye ushaka kumubwira. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen.